inzego z'ubuyobozi fan club abafana ikipe turangwa na discipline haba ikipe ya Rayon Sport hari abahuriga hari iki tugomba kwihesha agaciro tuzakora dushingiye ku ndangagaciro ziranga abanyarwanda nongere mbisubire harimo discipline harimo kubahana harimo kujya inama harimo gusobanura ibyo dukora igihe bw'ibanze tuzakigendera ibyo nitubikora tuzaba tugamije iki kugarura icyizere cya Rayon Sport gikundiro igomba gukomeza kuba gikundiro forever ni ikipe yacu ni ikipe y'abanyarwanda ni ikipe y'igihugu kuko iserukiye igihugu bari y'igihugu tugomba kugarura ibyishimo ku bibuga by'imipira ndetse n'amateka yo marayazi nibyo ibibazo bibaho ariko hari abagabo n'abagore beza ntabwo hagwa ibara niyo mpamvu komite y'inzibacyuho yakoze akazi gakomeye n'izindi nzego zibishinzwe kugira ngo Rayon Sport yakomeza kugira ibibazo niyo mpamvu rero tuzaharanira ko Rayon Sport izakomeza kuba igihugu turabizeza ko tugiye kubatikira hari staff technique hari abatekinisiye hari abandi mu nzego zose tugiye guharanira kubaka ikipe dushingiye kuri ba nyirayo fan club tuzicarana tujya inama na fan club zose turebe igikwiye tuzicarana komite twicare turebe ibyihutirwa gukora turebere priorite ibyo byose tuzaba tugamije kugira ngo twongere kubaka ikipe ya Rayon Sport kubaka ibyishimo mu banyarwanda bakunda football ibyo byose rero tuzaharanira tuzakora amanama twicare turebe ariko tunashaka abakinnyi tunashaka abaterankunga tuzasobanura tuzashaka abaterankunga dushake umutungo ikipe kandi ukoreshwe tugomba gukoresha kandi tubisobanurire bene ikipe ibisigaye rero tuzagenda tubibatangariza tuzagenda tubibwira abanyamakuru baba bene ikipe muri aka kanya icyo nagira ngo mvuge ni ugushimira mwe mwese nakoze igikorwa gikomeye cyo kongera gukora fondasiyo ikomeye y'ikipe yacu ya Rayon Sport nongeye rero kubashimira mwebwe komite y'inzibacyuho ibikorwa mwakoze nshimira n'abandi bose nizeza ubufatanye na komite nyowe gufatanya namwe mwese kugira ngo mwubake ikipe ya Rayon Sport kuko ni iy'igihugu ni iy'abanyarwanda yacu mwese murakoze Imana Gracias.
ariko ntabwo ari byinshi abantu baba kuziho bakwiye muratubwiye ni iyi mpamvu yatumye mufata icyemezo cyo kuba mwakwiyamamaza kuyobora umuryango w'ikipe ya Rayon Sports murabwiye muri rusange abanyarwanda n'imyuga kumva ikipe ya Rayon Sports icyo mugiye kubakorera dore ko uyu muryango wari umaze igihe kinini usa nk'aho hari ibibazo bitandukanye by'umwihariko cyane akakuvuga ko iyi midugudu ntabwo nagaragaye cyane mu buyobozi ariko nari mambo ya Espo nk'umukunzi wayo ni gusasubiza ikibazo cya kabiri mu bihe yagiye icamo ibibazo mu barize niho nicaye kuganira n'abandi numva umutima urambwiye ngo kubera iki kipe nk'iyi ukunda abandi bakunda abanyarwanda bakunda higishima abantu nta musanzu watanga ubwo natekereje numva uko nigeze mu bushobozi bwanjye natanga kandidatire kugira ngo ndeba ngire uruhare ntanga gukemura ibibazo byari birimo ndetse ko komite yayandikemuye izindi nzego zireba ariko yenda ufatanye n'abandi ufatanye namwe wese ufatanye n'abanyarwanda kugira ngo nazo bongere kuyiha ari urikize naho rero nahereye kandidatire yanjye none batoye imigabo y'imigambi rero ni iki ukomeje nko mu kanya mu ijambo navuze ariko ni ikipe ikunzwe n'abantu benshi ndetse ni ikipe navuga igihugu cyose kuko iyo isi yabigiye ikajya hanze n'abanyarwanda bose ni ikipe kuva kera itanga ibyishimo ku bantu bakunda ubu rero tuzicara tuganire turebe ibyihutirwa ariko icyangombwa ni uko tugomba kongera guharanira kubaka benzo kwiha imbaraga benzo murayizi ni ikipe yatwara kugomba haba mu rwanda haba hanze iyo ni intego yacu ariko ibyo bizagerwaho ari uko twakoreye muri taransiparansi twakoze mu buryo bw'iporofesiyoneri benzo haba ubuyobozi haba ufarira haba abafana haba iki tugomba kurangwa na disipurine mu byo dukora tukaba porofesiyoneri tugakora muri taransiparansi tugasobanura ibyo dukora uko tubikorera abafana tubikorera iki icyo ngicyo ni cyo ikindi ni ugushaka ikigibaho kubera ubushobozi ni ugushaka abaterankunga kuganira na fan club bashaka amafaranga yo kugerageza kugira ngo ikipe ikomere yongere kubyemezwa na kimwe ibibazo byayanzwemo birangiye kuko bateka ku mutwe kurangira ibibazo bakabaho ubwishimo ngenda numva nta musubizanyo ikindi kibazo turaza kugerageza kujya impande zose noneho utumye kuri manda utorewe ku biro kigali hose mu gihe kirekire ikibazo cyabajije reka mubwire ko amatora yabaye uyu munsi ni amatora yabaye mu buryo buciye mu buryo atanga kandidatire n'abandi bazitanga nk'uko nazitanze twagiye imbere umwanya wari wose muhavuga umwanya wa mirongo itatu ariyamamaza ingabo n'ibigani bakwita azamurira ikipe umuryango wa siporo niyo narebye abantu bagiye batorwa ni abantu batandukanye harimo
agenda madam ano arashesha kangwe arimo rubyiruko arimo bakinye football arimo asuye bihagije yemwe amatorero mu buryo nta umuntu yiyamamaje avuga ko azakora abandi bigiye gutora baratora genda nakwizeza nako byategereze umukumbu Dr. Manda, Yaka, the Yakune, would be a father. You want to take a look at the cheapest thing for you, and I take a Na umwanya ya president na umwungirije na umwunganira
kuzasubira gutangaza amakuru cyangwa se kuzategura ibindi biganiro muri kandi n'ibindi. Ikibazo cyane tugasoza kubera ko hari ibindi bigiye gukorwa. Authentique. Amafoto twafotoye amafoto y'inteko rusange turabaha amafoto ofisiyeli ya Rayon Sports nta kibazo.
ndetse uko bagere igihe ariko bise burago ko twebwe habayeho gukererwa byavuga inteko rusange ifatirwamo ibyemezo biremereye niyo mpamvu habayemo gukererwa hakazamo umwanya munini kwemeza amategeko gutora n'ibintu byadufata umwanya uhagije turabashimira rero ko mwagize ubwihangane ndagira ngo bagaragarize perezida mushya wa Rayon Sports Uwayezu Fidele akaba ari perezida w'umuryango wamaze kwitorera asigaye nawe mu mwanya musuhuze noneho dufate ibibazo cyangwa se ibitekerezo nk'uko abishinzwe babiteguye ajyuza amafani club muhuza muri buri karere tujya w'impaka cyane turadiringa ndetse tunayitorera twemeza ko fani club ariyo arirwo rwego rugiye kujya rukorana tugiye kujya rukorana na Rayon Sports cyane cyane muri Assemblée Générale tukabona rero ari no komite igiyeho irimo abadamu irimo abagabo irimo abantu bafite ibitekerezo ni Rayon Sports imeze nk'irezo kuko ifite umurongo ugenderwaho cyabafana ba Rayon Sports ubundi ni iki nimwebwe nk'abanyarwanda imboga mbi zavuyemo nkono iyo mana dusenga irakomeye n'imana itabura guseruka imboga mbi zavuyemo nkono ikibazo cya mbere ni ibyiyumviro mufite nk'abafana bimeze gute nyuma yo kubona ubuyobozi bushya tutari twajyaho mwakire gute ubuyobozi bushya ndetse wabubonye ahubwo ubwa kumwe perezida mushyashya ibyishimo dufite ahubwo nka twe ibyishimo mufite uyu munsi imboga mbi zavuye mu nkono umwanzi twara mukize iyo umaze kukamaze kumaze iryo jambo gusa urimbaze nyine nize se zavuye mu nkono nawe urazizi uracyo mwa mu kinyarwanda ngo urishe umuroze akakumara kubana nawe urabyumva umuroze ninde umuroze niwe use uje hano kumara iki uzi ibyatubayeho namaze nkashimira leta y'igihugu nkashimira abanyarwanda bose nkashimira na papa wacu afandi wacu kandi bakemuye mu kinyarwanda bo ntambwe ijya sima ntanucimbwe ishaje impamvu mu rwanda tugira umutekano dufite abayobozi beza nashimira perezida wacu paul w'igihugu paul kagame duhagaze ahangaha egana undi mu rwanda akunzwe n'ibitatu kiza ni gatulika ishyaka ni fpr
urarura musaza na uramuzi kijyana musaza waje kugira reka tujye mu biri technique za rutabura hari umusaza uri gushyirwa mu majwi ko ashobora kuba president wa Rayon Sports bwana uwa Yesu Jean Fidel ku giti cyawe urumuzi ni muzi se we wa mutoye ubwo gutara makuru ngenda sha ye mwanje gwa rutabura ngenda ngo ndumufanga mukunzi n'umufanga ndashaka umuntu ushwaye twatsinda kandi Rayon Sports dushaka bamwe y'amatiko baza batubeshya bishya none ngo batweza data weshya weshya wiga imishinga umuntu arakobeshya ngo yahinze igitoki wasa igitoki utarahinze utatesemo umuyobozi wa Rayon Sports wifuza byibura wumva yagombye kuba yujuje iki nanyuwe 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 ngiye kuyungiye kuyobora hari ngiye kuyobora ese rwato waba yatowe ubu nubwo mwemera ko atari we waba yatowe ubu akazamera nk'ibyo Sadat yakoraga Sadat. Niki ushaka ko yaza gukimura noneho iki cyakimuye imbere yo bajye bakwanze kidushaka badufashe na mayo bagira gute bakwakunde umuyobozi wazo kajyaho esport gerese bijyanye bayizwa kugirira ko mpange nagiye mutenga mu bitugo dushukanya gusa rega ngiye bwe nako natsingwa na pe mutsana cyo mu gende roma abwo kina abwo gende na na ibi wifuza ndi kuya Sadat na kugira kwa mikuru reka tumureke ibi wifuza kandi bikunda bivamo wowe Sadat se kiza muzi mu kiro samati uzuko kuva naba ariko Sadat yafashe abantu 500 kabyo muri ape tuvuga se ibyo nonje kumwe Sadat kavuga ko ibyo bihe bibire yose yabayemo grafe nonje kumwe Sadat nawe twavuze twanamutsinze twavuga ko ibyo bihe bibi yesporo kuva nabaho nge mfite imyaka 40 na kuruta nawe ubwe baravuze ngo kurungo umuvitasi no bararongo ngenda kumwe ngo twashaka umuntu ku byiza bi mu Rwanda tushanya gusa ega yesporo uko mbona abasaza bafashe igihugu uko na yesporo nize ngo kumwe twashanya gusa abona kwa Sadat bavuze ngo tutegana bari ngo utuye musimana usho uwo amishi yo mu banyarwanda twege aicha abaje bakure bya ahubwo Sadat bya binyavuze umunsi yavuyeho bamukwicana nabo bana bavuze aze kubatangaza abana ko n'ibyo n'ama fa bavuze ngo barutira kinyunga nabo baze no kumukwicana anabigaragaza urakoze urakoze na bo kirindi nk'inkuru nziza tumaze kumva hano kuri Remy Hotel iwa Jean Fidel wa Yesu urumva ko ari sawa cyane ibyo ari byose nubwo wenda bitaraba official nya official neza ariko turizera neza ko ibyishimo bishobora gutama mu banyarwanda bose Jean Fidel se reka ko kumujyaho twavuga ko uyu munsi muwakiriye mute nyuma y'amezi 8 igihugu kiri muri corona twagize ibihe bibi nk'igihugu ariko Rayon Sports nabyo yagize ibihe bibi bikomeye bitewe n'ubuyobozi mwarimo ufite uyu munsi mwawufatiye gute doya nkanje nkunda match nk'umukunzi wa Rayon Sports cyangwa se nk'umuhuriga wa Rayon Sports ushanze wisiga amarange ngiye mba nifuza ko ikipe ya Rayon Sports yatera imbere nkaba mbona ishobora kuba yakubita amakipe nubwo n'ubundi yari isanzwe yakubita ariko ikaba yakomera ku buryo burenze nk'izi zarahe nk'izi zatupisa amazi mena za semana za yanga ikipe yacu cyo tuba twifuza ko ishobora kuba yamera neza ikarenga urwego ruta rwa East Africa ikagenda ikagera nko kuri za rwego kuko niba twebwe amaki aba ubuyobozi bwari buyoboye icyo gihe niba bwarageze ku muri kimwe cya kane mu matsinda bikageramo turifuza ko byibura ikipe yacu yagira ubukungu irekareka ya madeni ariko igakomeza ariko urebye muri ano mezi ya corona ndetse na nyuma na mbere ya corona ubonaga ko ikipe wagira ngo igiye mu cyiciro cya gatatu byari bibaje cyane ku bakunzi ba Rayon Sports ubonaga ko rwose byanze bikunze igiye kurimbuka watangiye gufanira Rayon Sports kiri kirinda mu burengerazuba bw'igihugu nyuma se Kigali ibihe byiza yagicamo n'ibihe bibi ntabwo ari ibihe gusa ariko tuvuge ko ibihe ari byo bibihe bibi
Ni kama mbuzi kuri grafre. Nabyo n'ese ubundi urebye aha ikipe yarigeze yari imeze nabi ariko noneho twatangajwe no kuvuga ngo twebwe turi inyeshyamba ugafata abakunzi ba Sport ukabita inyeshyamba icyo twebwe twifuza ubuzi bushya yaba ariko kuri ubu ngubu bugiye kujyaho icyo dushaka bagira umurongo icyo bita strictire urumva umurongo muzima mirongo migari uvuga ati niba uri president urwego rwa president niba ni umunda match urwego rwa rutoro rw'abandi bo hasi ukabumenya inzego zawe ariko noneho umusanzu wawe ukawutanga ariko ikipe igakomeza igatera imbere ibibazo biri technique nturakare reka tukubaze ngo ibihe bibi utazibagirwa ubuyobozi bwa Sadat ibihe nka bitatu reka nkubwiye grafre nta kiza Sadat umuntu yamwibukira kuko nta kintu giye kiza nta kintu nabonye kiza cye urumva nta gikombe nabonye urumva nta byiza n'ese ubundi ubundi ntago twebwe ngiye ndifuza ko ibyo yadukoreye azabibazwa n'Imana n'igihugu kizabimubaza naho twebwe ibyacu cyo dushaka n'umurongo dusonga mbere byo kuvuga ngo bya Sadat ibyo biramuri anakanuna oya reka ngwe grafere ubu nawe uri umunyarwanda n'umure yaho ari wose twari twarababaye ubu ngo twabonye byishimo icyo twifuza nuko batuzanira umurongo mwiza impinduka nziza ariko zituma dutera imbere nkuko twari tubaza tumeze neza umuntu umuse amagira amabara nkari niwo ngo mu Rwanda ishaka ni FPL isa ni gaturika ikipe ni kijyani yo muri njyewe ndashaka umuntu ugomba kunjyana uri byabugura senguruka
nawaze afite gahunda yo kujyana muri byo kunazenga kuma ngo resipo ni ikipe igomba kuzenguruka mu bihugu bya Afrika banakoze mu bihugu byo mu Rwanda bigiye gukina wera n'ugeza ya Tesele ku Gisenyi igiye gukina za Kire hirya na hino ubwo ni ikipe shaka ngiye ku giti cyanjye umuyobozi ujyana ahantu kuri ashoboka atabikoze ni kuvuga ngo icyizere mufite none cyaza araza amasomo uzi ikintu cya mbere sadate aje twishemwe ariko ndizera ko yaduhaye kumenya ubwenge tukamenya icyo dutekereza ubwo gutekereza ni ugushyira mu muyobozi nta muntu ugeze tuvangira nta muntu ugeze dutekereza ariko ko mwita umukomisiyoneri yari umukomisiyoneri wandi kuri sadate ahubwo imana ijye mumugisha kuko njyewe ngiye kumutuka ntabwo uyibwira ngo nabona intege nzira njye nzajya mvugisha ukuri kwanjye ngiye kumutuka nk'uyu muntu mutangane mushobozi ntabwo ujya kwirukangana umuntu mutashoboranye wenda kuvuga ngo sadate afite ubushobozi bwe burenze ubwanjye ariko ntabwo afite ubushobozi bwa resipo ubwanjye aramurengeje impamvu tumwita umukomisiyoneri buriya ari ikipe twebwe twagurukanye manditse n'abantu ba Jaberi n'abandi bose Jaberi ajya mu ikipe muri gukora marira byibuka mbese umukomisiyoneri uri kumbazana ubu indege yakateye Kicukiro niba yarakateye umukomisiyoneri uri kumbazana ubu yakateye Kicukiro ni ikintu cya minisitiri buriya uzi ko bukuru tutamwirukanye nayo mbunda yise yaramugurishije ayo se nayo mbunda yise impamvu uvuze ngo sadate avuka ahantu henshi njye nitwa Nyamashiki urumva ndi umutokambari ibyo bita mu giswahili nyine umutokambari ni umuntu uturuka kuri ahantu mu gihugu maze kuba naje saa cyenda perezida washyizeho ibya kovide akabikuraho akavuga ati kovide mugende mwegeranye niyo mpamvu nazamutse na ritiko saa munani z'ijoro urabona ko ijisho ryahewe rayi ntabwo ari ugukubeshya njye ni umutokambari ahandi karibu n'imipaka nyine ariko ikintu cyiza impamvu uvuze ngo sadate avuka ahantu henshi yaratangaje ni uwo mu Ruhango ni uwo Inyanza za Muganda mure hirya iyo ni uwo ibicumbi Kicukiro ahantu hose za Rwezi amenyo ntacyo impamvu avuka ahantu henshi ariko kubera icyo avuga aho hose nyine ni kwa kundi ntabwo mbivuze ni kwa kundi nyine ubuza udafite ukuri uticaye ku ntebe ngo uvuge ngo njye nicaye ku iyi ntebe niho baravuga ngo ntuzasaba igitoki utarateye sima si ibyo byose utafumbe ukeneye igitoki kibyara umutobe wajya mu bapadiri ukayivane kuko buriya zirarengwa ni kwa kundi nyine ngo umuvandimwe kari agaciyemo ariko icyo nakubwira cyo ntabwo tudakeneye umuyobozi na sadate tuvugisha ukuri mwese muri kovide kovide yaje ari icyorezo ariko icyo bita kovide twarakibagiwe ahubwo twumvishe sadate sadate ntabwo mbivuze ariko icyorezo ahubwo yagize inkuru irenze y'icyorezo urumva yagize inkuru yaravuzwe cyane yaramenyekanye kurenza icyorezo ahubwo njye ikintu nasaba sadate yaza kwishyura yaza nk'ikipe nka resipo kuko yatumye amenyekana ntabwo sadate twari tumuzi yaraje tujya muri goruma tujya muri kenya tujya za mozambike tujya za hena za burundi araza yishushanya ku musaza muvunyi paul yari utugejeje mu matsinda cyangwa afata kandi turishimye ndetse mu nshingano zikomeye ikaba yabashije kugera ku ntego yayo ariyo yo gushyiraho komite twazindukiye hano tumaze amasaha menshi cyane dufite amatsiko yo kumenya ese ninde ugiye kuyobora ikipe yacu bo agiyeho ntabwo tumuzi ariko turamwiteze twiteze ibikorwa azagaragaza cyane cyane kudukorera ikipe noneho isubirana ubutaka bwayo igashimisha abanyarwanda niyo kipe dushaka cyane cyane kandi akadutsindira peri niyo kipe nicyo kibazo duhorana buriya ikintu wakora cyose ariko ntudutsindira peri buriya ntabwo ubyujuje ijana ku ijana uwo bamwita Uwayezu Jean Fidele mwari musanzwe mumuzi nko mu muryango wa Rayon Sports ntabwo tugeze hasi gato ariko nonaha amatora akimara kuba nibwo tugiye ku ma interineti turasakisha turamubona ariko turamwiteguye kandi turamwakiriye abareyo urukundo urabizi turarugira tuzamujya inyuma ariko mu nshingano agomba kwihutira ashakishe ubumwe bw'abareyo bariya basaza bariya bayoboye reyo wabibonye ko batabashije guhabwa ikaze hano mu nteko rusange ni akazi gakomeye rero ni akazi gakomeye ko kongera kubahuza
bakongera nabo badufitiye akamaro twese turabizi kuba rero bakumiriwe hano mu nteko rusange ni ikibazo ariko nanone buriya niwo murongo umuzehe bafite ibiki n'ibiki n'abayobozi twebwe dufite ubuyobozi nta kidashoboka kandi mwizeje ko iki gikombe tuzagitwara reka Imana itugirire neza ducangire irangi dushyiremo imiyaga iyi covid irangire ubundi urebere yo siporo yari barayikora abakora abafana batagiye gukritika se uyu president muterano umuntu ngo yabaye umusirikare ngo byagenze gutyo ibyo bintu byagira ibyo usanga ari umusirikare nimba ari igikona tarase okay wenda nimba yarabayeho umusirikare ibyo ngibyo ni na byiza yaba yararwaniye igihugu yanarwaniye na Rayon Sports oya nabo shinzire ngira ngo ndemere ku muri kira kibazo kandi yashinjwe yakiri ngewe nacyo bitwaye yaraciye hari yashinjwe yakipe sha gusa nyine nandi bonyo wese cyane n'igi cyane na kibazo nyine nawe azahaje adubyishimo yo kumera nka bari yabavandimwe n'icyo saba abafana bagenzi bano kina saba abafana banje bagenzi banje nkanye nka marayika shwa tuyoboka ikipe yacu n'abayobozi ubundi tweza dukunda ikipe tugakunda na Rayon Sports nabo dukunda umuyobozi umuyobozi tumukunda hari icyo atweretse bitewe n'ibyiza yakoze urugero meya Mutara Murenzi ngenda cyamwibukira ko yaduhaye igikombe tumaze imyaka igenda ntacyo tumuvunya tugeze namuvunyi ndamwibuka n'iki nawe rero nzamwibukira ku byiza yakoze no kuvuga ngo yaciye ngo hariye imyaka nta kibazo wenda yaciye isambo muri Rayon wenda kagiye agakora umuti asanzwe hari ibisambo bihari ntabyo mutubwire nimba hari mutubwire se tubwire hari ibisambo biba biri muri Rayon hari ibisambo singubeshye buriya iyo umuntu buriya ari igihe umuntu ashobora gufata ubundi umuntu afashe Rayon Sports nubwo abahinga mu kabande akeza agatera ibijumba akeza bakabikura akavuga tuko byaganya nakoze kimwe cya gatatu bakagira muri Rayon nta kibazo ariko uyu mugabo ugiye kutuyobora Rayon Sports rwose nasohoke murebe nta n'uwo se nkubeshye muraje muramubona ndamubona aza nicyo ndumva ngiye ndashaka reka reka twamwumvaga mu mateka ati nimba ufite ipeti rya Rayon ufite ipeti rya Rayon ufite guca mu gisirikare nabyiza nabyo byabateye ubwoba mwese nigaragaje turabasivire akubona Rayon Sports rayize kofe yitubwire Rayon Sports ni ikipe y'Imana nka vice president wa mbere yewe sadata subira mu nane sumbise neza kwa ugize ugiza ubibaye ngombwa gusa data ba vice president wa mbere mwabifata gute na uri kwinanira nako na bari kwivugira ese urumva wora ndeka n'umuntu mukuru bari kubaza nako urumva ubundi reka ngubwire Rayon Sports ubundi kintu dushaka muri ntabwo dushaka abantu bazana ibintu byo kuvuga ngo turashaka kugira ngo twongere twurire indege tugeze mu Rwanda reka ngo muraba muhurije ku buyobozi bwaje abafana we turabuhuje yewe nako reka se icyo ari buze kuvuga ubwaje cyo bana kimi muracyakira oya icyo bicyo na umuntu muri sekare no ubaze reka ngwere hari igihe abantu baba bavuga ngo niki bakibe ni ukuburiza harya bayita iyepa amazina sadati yarabananiye Sadata ko tera ni na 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 ko tera ni na